Muri Luka 12:35 haravuga ngo muhore mushikamye kandi musenga matabazanya hore yaka. Iyo tuvuga The Ben ni umuntu wavukiye mu muryango w'abatambyi. Banzumye n'ijambo ngo The Ben rivuruva he. The Ben utubona umuhanzi afite famiye isenga nyine arasengiye. Aranasenga na ubwe. So naba ngabamera turi kuvuga babaye inspired na The Ben. Ndio nje kuba nakunda The Ben bikabiki ntago byakabaye ikibazo. Ntabwo amashangarega bayeho nyuma ya The Ben. Ahubwo kikwereka ko The Ben afite impact nini ni shangara ryageza agaciro ngo ku isoko yahenze amashanga. Yahenze cyane kubera ko yakoze ku ishanga gusa induru zavuze ishanga ahubwo amashanga yashize mu gihugu n'asa amashanga gihari bayaguze bayamaze kandi abagore baba bahanzi bayaguze witwa Bruce Melody we yamaze kugera muri Kenya cyangwa se yamaze kugera mu gihugu handi biri mu Rwanda hagiye gukora icyitwa Media Tour y'indirimbo bakoranye na BN ndetse azava yerekeza mu gihugu cya Canada afite ibitaramo bitandukanye turibaza ngo ese koko The Ben we ko tutajya tumubona mu matu atandukanye nuko indirimbo ze zitwara cyane bikenewe nyine nuko zitwara indirimbo n'ese wa promoting igihangano cyitwaye nyine u promoting ibintu nyine byanze kugenda niyo ushaka kumenya n'ese kintu bakimenya urashaka kugira ngo bigende bite ese gato menyere ko nabandi wenda bakora ama media cyangwa se ndimo yera cyangwa uko nubwo ngomba kwikunda ina RB yarahagiye seho ntaho araje none suri mu biki ibiri ibintu byo biritwara wende ubona ngo yagiye aha gusa yagiye he bivuga ngo melody nyine ari bonekeza Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi imbabwira ngo turabakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu tubagezaho hano kuri Maisha Entertainment umunsi ku munsi nyine twa Muhire Jason ni Kamere mu Rwanda nsuza abari mu Rwanda nsuza abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda mbone ko kujya nsuze n'abantu bari muri diaspora mbabwira ngo namwe turabakunda kandi muhahe muronke mu byo mukora byose nyine twa Muhire Jason imbere yanjye ndi kumwe na Tayikuri Ndahiro aho tugiye kuganira umunsi yambaye agashati keza murakoze cyane turabereye kabisa murakoze eko gira gutya gakora kamere neza reka mbiguko aya nuko nabipanze bro reka mbigukorera aya niko nabipanze to niko nabipanze umeze neza meze neza fresh cyane gutangira ikiganiro so ko mbona usa nk'umuntu ubabaye oya mbabaye gute hari amaraso ndi kuva I'm good ufungira ngo ushaka kunkorera ikora kandi ariko nabipanze eh okay so rero nagira nanyize ngo nakantu ka gusobwe oya wipanze akazi eh okay umeze neza yemeze neza akazi karacamo kwishusho ebana fresh cyane mu minsi yashize twaraganiriye cyangwa se twari twakoze ikiganiro tugaruka ku bintu bimwe bitandukanye byo muri showbiz aho n'uyu munsi twa tugomba kugira ngo tuganire turebere hamwe ndetse turebe nicyo twabivugaho muri rusange kwa kabana bakeneye kumenya ngo Jason waza rya koroka ariko nta kibazo ngino rya koro ritunganye nta kibazo rwose ufunzemo boko kabisa uranyuzwe eh gutyo ndisaba nyina cyo byare bine nkwaye ahubwo nafashaga we warubangamiwe eh ngiye byambangamiye cyane nibyo naye ngufashisha eh imana ishimwe ndumva umutima wanjye utuje noneho naye mvuze ngo ubushije twaraganira ndetse tuba tujugomba kugira ngo turebere hamwe ibiri muri show bizi cyangwa se ibiri mu myidagaduro kugira ngo tumenye ngo tayikwindahira bitekerezaho cyangwa se mu mboni yabibona gute cyane cyane ko buri wese abafite commentary cyangwa se review ye cyangwa se uko ashobora kuba yabi describing mu buryo umwe cyangwa ubundi mu minsi yashize waje kuvuga yuko dutegereje indirimbo ya The Ben yitwa print video yayo nyuma yuko Bruce Melody yaramaze gusohora yitwa iyo foto ndetse haza kuvuga ayo makuru atandukanye avuga yuko
yashobora kuba yaraguze views cyangwa se ashobora kuba yarongereye mu buryo bw'imirebere bw'abantu ariko bukoresheje ikitwa mudasobwa. Uyu munsi video ya The Ben yasohotse, yo ibonye gute? Ni video nziza cyane. Video nziza cyane yakozwe n'itwa Iniko muri umuntu wa Christopher. Yego. Zarebise twa Zanibido. Imindirimbo zose za Christopher akora n'uri Iniko ubikora. So ni opportunity niko yarabonye gukorana n'umuhanzi wisumbuye kuri Christopher, bivuze ngo ntabwo ari gukora ikintu kibi. Nko kubona chance nyine gukorana n'umuntu wisumbuyeho utanga imbaraga zawe zose. Ni umuntu usanga akora ibintu byiza ariko yarabonye noneho indi challenge yo kuba yatanga ibyiza kuruta ku byari asanzwe atanga. Ni video irimo abantu benshi kandi buriya video irimo abantu benshi egare ko ari amafaranga ariko kandi binagaragara neza babaje gutanga vibe. Ndavuga ni locations nziza byatumye hagaragara kara nziza. Outfits cyangwa se imyambaro ni The Ben wahinduye inshuro nyinshi zishoboka byafasha umuntu ureba iyi video kuba atarambirwa kuyireba yayireba again. Bivuze ngo niyo kurebwa kwa ifite details nyinshi zituma umuntu nyine yayitinda akayireba. But also bijyanye na nature cyangwa se n'indirimbo igitekerezo cyayo ni indirimbo ya vibe. Nibyo yakoze abona The Ben atangira afite mikoro ariko abantu bari inyuma ye nk'aga pool party kuntu. Niyo idea bashatse gushepinga, barayishepinze kandi bayikora neza neza exactly ihura nuko indirimbo ari kubivuga. Bivuze ngo umuntu atanga amanota bijyanye na script ya mitinze cyane cyane no kuntu indirimbo imeze cyangwa na n'ubuzima bwayo simply ba lighting color. Ni video nziza kugira ngo rikubireba n'uburyo nyine iri kurebwa ni byiza cyane simply. Video ya Bruce Melody twaje gusanga cyane twaje kumenya yuko yakuzwe n'aba director batanu kandi nabo benshi iba yarakuzwe n'abantu barenga batanu bakora ku bijyanye n'amashusho. Audio nayo ikaza gukorwa n'umunyamahanga. Ibintu byo twabibonye mu kiganiro cy'ubushize. Uyu munsi The Ben ni indirimbo isa nkaho yakozwe n'umunyarwanda ndetse n'amashongera gukorwa n'umunyarwanda. Yego. Bivuga ngo turacyateza imbere Made in Rwanda cyangwa se ibikorwa byacu byo mu gihugu. Ikibazo nshaka kugira ngo nkubaze n'abandi bashobora kuba bibaza, ni rero itandukaniro riri hagati y'indirimbo ya The Ben ndetse n'iya Bruce Melody mu buryo ubwo kuyidirectinga cyangwa mu buryo bw'ifatwa ry'amashusho yazo uko ari ebyiri. Itandukaniro wenda similarities cyangwa aho bihuriye byose nuko ari indo. Ni indo byose byashutingiye imbere mu nzu cyangwa se ahantu hari round nyine. Ntabwo bagiye hanze cyane ngo ku mihanda na stuff. Ni indo, ni location ya indo. Itandukaniro riri kuri za kara cyangwa se amabara y'indirimbo. Ariko nanone bitinze impamvu, bifite impamvu kubera ko uri Melody watanze kara yenda kwijimamo bitewe n'uko wenda uri muri club bacanye amatara ya club. Ni iki bivuze ngo idea ni fresh cyane. But also The Ben nawe ari ahantu hanze kuri pool hari pool party. Ni iki nabyo ni uko bivuze ngo difference y'izi ndirimbo ni kuri kala. Ariko n'aba directors baratandukanye nabyo ugomba kubyigiraho itandukaniro. Ikindi ni vibe in the song, ni indirimbo nyine ya ni vibe nyine ziratandukanye. Ni indirimbo nyine ni video ya Melody iri gutellinga story cyangwa se ni sequence of events. Mu gihe video ya The Ben yo iri direct kuri vibe. Yeah, this is only different, you know, I can say. Ariko kuba zose ari nziza video ni fresh cyane. Ku bijyanye noneho na budget cyangwa se amafaranga, wowe nk'imboni yawe urabona muri zino video ihenze ari iyihe? Okay, ubwo ngubwo uhita ureba kwanza ureba ugasanga okay sina I can't standing of ngo wenda ngo ihenze ni ingi bitewe. Ushobora gusanga wenda ya The Ben ihenze cyane kurusha ya Melody cyangwa se ya Melody ihenze kurusha ya The Ben. Ahubwo ureba kubyaje nyuma yuko investinze. Okay, ushobora kubona abantu benshi muri video ya The Ben, of course ari n'amafaranga. Ntabwo ari uvanga umuntu arabyukije ngo ngwino uze muri video gutyo gusa. Hari amafaranga yatanzwe. Ariko nanone Bruce Melody afite umuhanzi nka BN muri video, afite n'abandi ba video Vixen, video kiniki kandi bivuze ngo in terms of money biba bizwi cyane cyane n'umuntu winvestinze. Kuko akenshi no gusanga ushobora gutanga amafaranga menshi n'ubona ikintu cyiza, ugatanga make ukabona ikintu cyiza. Rero ntabwo tujajinga bitewe n'ukuntu abonye video ngingi irahenze cyangwa ni iya make bitewe n'ibyo tubonesha amaso.
ahubwo inside there muri team n'abandi bose babazi icyo ba spendinze ubwo nago naba ndumwiza cyane ubwo itamvuga ngo yingira ahenze kurusha indi mu bintu bitandukanye cyangwa se mu bakritika cyangwa se mu bagira icyo babivugaho baje kuvuga ati iyi video ya The Ben bitewe n'abantu bangana cyangwa se abantu bayirimo uko bangana ni benshi pe atari kubari disordre disordre gute ati bigaragara ko nta nyine batigeze badirecting cyangwa se batigeze bashyirwa nyine ku murongo kwa ko ngo irimo akavuyo kabantu ariko ni indirimbo ya vibe kavuyo niko gasabwaga wasangana ko script yanditse nizo bashaka ngo mbe bahemere nka kora no why this is not a choir song ni indirimbo nyine ya vibe mwabare hari ya undari hari ya abari kurya inyama hari ya abari kunywa do shot hari ya abari kugusundana bafunze inguni ni indirimbo ya vibe to umuntu uvuga ko irimo akavuyo nyine ahubwo nicyo icyo yabonye nicyo bashatse kumwereka nari mu nzira nziza yihindura akavuyo karimo rwose kuko niko kari kabaye targeted icyakabye akavuga yuko ifite ibwo ubone scene byiri yakuriye muri scene bazita scene location ngo ni location nimwe ariko basanga wowe nyine bahinduyemo gato wera tuvuye ngo ni urugero wenda ugasanga wenda tuvuye ngo bayifatiye ngo muri convention ariko ugasanga bakoreye muri left bakuri no muri light ariko ari same location none bitwaye iki ngo nabyo ngo ni ikibazo ngo kuki ngo niba ari indirimbo nyine atashakishije uburyo bwose bushoboka ngo abe yafatanga korere hano niba arabyinye agomba kubyina koko niba ari vibe bayigaragaza wenda babyinira wenda hano runaka afata indi scene kugira nyine ngo n'umuntu agaragaza agaciro k'ikintu cyo cyangwa se ubushobozi bw'indirimbo ye ni critique y'abantu ni critique y'abantu kubyanye na location rero buriya cyane cyane bibi bitego nanecha y'indirimbo iriya ndirimbo ntago ari uruhererekane rw'ibiri kuvugwa dufite topic ni umukobwa mwiza uhuje vibe na The Ben aho bahuriye The Ben niwe wahadecidings yahisemo ko bahurira ahantu muri hotel yahisemo ko bahurira ahantu muri club kimwe nuko ari kwemera ko bahurira mu ishyamba wenda bose bagiye guhehura bagiye gushaka inkwi agahita akora ngo ati shigama vibe ari kumubwira he's telling he's convincing era hano ari kwimubwira hose nubwo ari gufata agagara hano kuri gate agaguma aho ngaho se ntago yavuye muri concept y'indirimbo ari kubwira umuntu nta kindi kintu twumvishe mu ndirimbo cyabayemo avuga ngo ati nyuma yenda ngo tuza gusohoka ngo dufata akamoto ngo tujya muri restaurant ngo tujya ngo kuri piscine ngo tuhita tujya mu ndege ibyo nabyo yabiririmbye iyo abiririmba bari kutwereka ibyo byose yaririmbye ariko n'ubundi ari kuririmbira umuntu umwe uri kumva ubundi ari kuba one shot bene ko jokiwe one shot nubwo ari kuba yiciye gusa ari gutera inga story gusa bwati shiga my vibes shirinene it's normal na amount of locations nyinshi mu ndirimbo the type of song here ya yego tunashimira nuza minister nduhungirehe nawe n'umwe mu bantu ntabwo ari we wenyine ntabwo ari we wenyine nawe utuma twishima bayigarutseho cyane bigaragaza ngo iriye shuru iriye shuru nesese yari habanje indi mbere y'iriya ariko ntabwo bayigarutse bivuze ngo nyine hari ubudasa buri muri indirimbo hari nyine yakuruye amarangamutima y'abantu nakita ko ari bakuru cyangwa bakubakomeye bivuze ko yakoze nayo ikintu gikomeye ntabwo nyine bari abantu ari abantu ntabwo nka minisita nduhungirehe cyangwa se minisita utuma twishima ari abantu bakururwa n'akantu kari aho oya ni abantu baba bafite impamvu nyine impamvu yatuma nyine bahaguruka bakavuga niba The Ben yakoze ikintu cyiza twabonye na minisita utuma twishima avuga kuri album icyumba cy'amategeko ya Bulldog na Riderman bivuze ngo minisita si uko atabona imiziki arayikurikirana n'ubundi aba muri ubwo buzima na nduhungire haba muri ubwo buzima yumva music ariko si buri music yashitira umuntu nkuriya bivuze rero kuba bafashe umwanya wabo bakavuga ku ndirimbo ya The Ben yitwa Plenty video yayo babonye n'ibintu yagiye avuga ati kuva yabaho The Ben nakosa arakora kandi rwose niko binameze bivuze rero hari indirimbo yari yabanje hari n'izari zabanje zitari iyo ngiyo sindi uvuga amazina y'abahanzi bari badropinze indirimbo mbere ya The Ben ariko kubera iki The Ben icya mbere The Ben afite impact icya kabiri afite consistency ikindi afite ubudahangarwa n'ubuzima bw'igihe kirekire muri uyu music ikindi umuziki we wahaye ubuzima afitemo ijambo ndetse anafite identity ye ituma akora nyine abantu bakamenya ko yakoze yego ni umuhanzi ukomeye cyane The Ben umuhanzi ukomeye cyane ubwo tukagaruka tukibaza ngo aka kanya umukobwa ugaragaramo cyangwa se umukobwa niho aka kanya abantu barimo gushingiraho iriya yaba ari sitoni nziza kuri The Ben kugira ngo ayishingireho yamamaze indirimbo ye umukobwa uri ugaragaramo gute uriya mukobwa w'umuvideo vixen urimo ese yakoze iki
ngo niwe bari gukoresha nyine kugira ngo just indirimbo nyine yamamare. Mu buryo bwiza kugira ngo yamamaze cyane cyane yuko abandi bo bafashe ishanga bayikoresha mu buryo kugira ngo bamamaze ibihangano. Uriya mukobwa afite iki cyatuma indirimbo ba promoted? Ni mwiza ni mubi? Mukobwa kuba ari mwiza ni mwiza. None si bwo kuba ari mwiza ari cyo bitwaye. The Ben Salem uriya mukobwa. Uriya mukobwa yarasanzwe hari. Kandi Ben yaririmbiraga umukobwa mwiza Plenty Girl. Yamubonye aramuririmbira nyine. Nuzogera ngafata isurubu kare gurimba Plenty Girl. Sinzi ko batendi kubona hano umuntu yanditse aravuga ngo ngo riracyashinze. Ntago mbise ngo riracyashinze. Waje kugaruka kuri commentary yawe uvuga ngo batware ngo iyo foto ngo batware wagendeye kuki? Mvuga gute se? Je navuze gute? Ni post yawe waje gushyira kuri. Navuze gute? Unyishyira he? Wasanga bampakinze mwana he? Kuri Instagram. Njewe. Navuze gute se? Reka ndebe post. Ibaze ko nange bintunguye kandi uruvuga ari njye bipostinze. Navuze gute? Kandi ibi post yawe kugira ngo tutaza kubeshya abanyarwanda. Ubu navuze gute? Wanditse ngo narababwiye 2028 k in 6 hours nuko nimutwari iyi foto mu yimere rusaku. The Ben arasengeye. Navuze gute? Nuko nimutwari iyi foto mu yimere. Navuze ngo nuko nimutwari iyo foto mu yimere. Mu yimere. Komeza rusaku. Rusaku. Mvuze rusaku simvuze kwitonda, mvuze rusaku simvuze ni rusaku na pointinze, The Ben arasengeye. The Ben arasengeye. Muri Luka 12:35 haravuga ngo mure mushikamye kandi musenga matabazanya hore yaka. Iyo tuvuga The Ben ni umuntu wavukiye mu muryango w'abatambyi. Banzumye n'ijambo ngo The Ben rivuva he? The Ben utubona umuhanzi afite famiye isenga nyine arasengeye. Aranasenga na ubwe. Mwese ikibazo kirimo aho ngaho ni ikihe kugeza ubu? Hano ibi 2028 bavuze mu masaha 6 yo bashaka kugaragaza iki? Ni nyakoze ni mibare myiza big numbers. Bara bakunze indirimbo. 2028. Masaha 6. None ndi kwifite ibi miliyoni 2 hafi na 100. Hari indirimbo nayo compi yarinze nayo ngewe. Kumbwira ngo indi ndi yihese. Naho indi ndirimbo zinje. Indi ndirimbo yi. Hari indi nayo ubonye nkomperinga ngo ngwingi ifite ibi ngwingi ifite ibi. No, I didn't do that. Ikindi ushaka kunshyira ahantu nari nje. Ngende ndavuga kuri The Ben indirimbo yitwa Plenty nziza yasohotse. Ushaka kumbwira ngo iyi ndi yihe. None rusakuwe ninde? Ntawe. We hari ubuze? None se urumva nyemuze? Nagende kubyo yanditse ko yakomba mwe mu kwanza nkasoma nkakubaza ngo rusako ni umuntu wese usakuza. Ni umuntu wese usakuza bamumpera iyo foto arebe nyine izo views. Nicyo ashatse kuvuga. Bamumpera ho ga screenshot. Ubwo bivuga ngo aka kanya Bruce Melody bamaze kumufata mu kebo cyangwa se mu gatebo nk'umuntu waguze views cyangwa se nk'umuntu wabustinze indirimbo. Inde bamufashemo? Abantu. Abantu bamufashe nk'umuntu waguze views. Yego. Reka numva ari igisebo se. Uyu munsi turibaza ngo niko bamufashe? Bamufashe nk'umuntu ugura views. Bamufashe nk'umuntu ugura. Ah, so sad. Why? Kuki yabikora se? Why he like yarabikoze seriously? Je nago mbizi ni bivuga. Oh, okay. Byabaye ariko byabiteye agahinda. Yaba yaraguze no, I don't know, I'm not sure. Ariko byarabaye akaba yaraguze views na babara cyane. Oh no way. Hari abantu bari kuvuga ko yagura views. Ubu nyine bavuga ko Bruce agura views. Yego. Come on. Muri uyu mwaka 2024. No. Byaba ari uretse ko wenda ashobora kusinzi abikora byaba ari si. Oh. None. Byaba ari bibi cyane. Dukoze nka bet. Tukavuga ngo ese ko indirimbo ya The Ben ishobora kuza gutumbagirika cha ku ya melody. Man, ko nshaka gukomperinga bino bintu. Ni ibintu bibiri bitandukanye, so don't compare. Okay. Don't compare. Why? Kubera ko ntabwo bikwiye kuba comparing. Ntabwo aricyo basohoye ziriya ndirimbo. Ntabwo basohoye kugira ngo babe compared. Basohoye ibihangano tu. Kuko uyu munsi icyo nyeka cyangwa se icyo mbona mu mboni zanjye, mbona ko iyi video ya The Ben iramutse idatumbagiye ngo irenge ku ya melody koko atugaragare cyangwa se yerekane. Kuko niba ari umurijana cyangwa se niba ari umuhanzi w'abanyarwanda bishobora kuba byamukurura iki ikisa rega ntabwo ari muri kontu ntabwo ari muri sinzi niba The Ben ari muri competition nta muntu ashaka kwemeza nese The Ben urabona refa amaze kugera ariyo kwemeza abantu
ushaka kwemeza ko ari umuhanzi mwiza se ndumva neza ko nawe niba ari umuntu ushaka kuba music nyeka ko nayo nayiba ibamo cyo nakwita ngo niko nyirwo ni hangana rero ryo ngiye mbona The Ben ataririmo cyane kuri indirimbo yakuze 500 ndika bifite miliyoni 2,500 nibagira icyo bivugaho cyangwa se akumva ko birenze oya nyina bamurebye nibo benyine ubwo naba bamurebye nabi sinibaza ariko byateza ikibazo icyari cyo cyose uretse ku indirimbo The Ben indirimbo The Ben indirimbo izaba nini cyane nini indirimbo amaze kuba nini already of course ubu tunavugana ni hit song ubu tuvugana ni hit song ujya muri club cyangwa ujyandura bizi you know it better niba udifite 400,000 ukongeraho video nubwo yazaga ite dukubita 600,000 twuruje miliyoni yacu ubwo nibo banyu nibo bacu ubwo n'urugero ntanze kandi audio yacyakomeza kumva indirimbo nizi kagira miliyoni 2 urongero ya 400 bibe bingahe 2,400 mu gihe imwe yari video na audio za sauce so nago abikompiyaringa nyine ahanga bigumbo no kugira mu bwoba numbers za uraziri hejuru ni ibintu ugomba kumenya yendere muri comment wanabonye zimaze kuba hafi 1,000 bigera mu gutyo muri bingahe 6 na birarenga ni 7 mu 8 gutyo ibyo bikoreka nyine ko views ari zukuri zirimo abantu be nyaho yezo views bari zanyazo yobona comment zimeze gutyo uhita ukompiyaringa muri commentaries abantu hano ndi kubona bagiye bakomentinga kuri nyuza yawe yanje kuri post yanje yego hari umuntu waje ngo are you destroying your career bro ibaze ko wowe uvuga ko The Cat yafashe imande bro support music ibindi urimo tentententen you gonna face the effect of ASAP ni commentary nyiri hari ibintu mu n'abatagomba gusoma ariko ubona ko harimo criteria nyine z'umuntu cyangwa se gukritika k'umuntu murakibaza ngo uyu munsi Melody ramufashije kumuvuga nabi nanone ngeze mvuga Bruce Melody nabi ryari hehe ugeze umva ntuka Melody njewe kwako abantu bashingire nda nko kuri post washyize cyangwa se wakoze bakabona video ntushaka kuyigaragaza nke video yande ya Melody nyigaragaza he wenda nko kuri platform ariko kuri televizion ngenda ikina yo ni Instagram yanjye nese IG yanyu ngenda n'icyo ndi bushireho this my Instagram none The Ben nawe ko ubone wakugena icyo ugomba gushyiraho oya gute se ngenda umva nime nose ni The Ben uriho gusa reba hari na content izindi ziriho yego rero nge ikindi abanyarwanda bagomba kuva muri bino biboro byo by'uburyarya ngo tayikuni ngo ari muri ngo afana ngo akunda The Ben mese bitwaye iki ko Faustino akunda Rayon Sport ko rugasha akunda APR ko nuza akunda Arsenal yitwa Jarik akunda Arsenal kandi bose bakora ibintu byanye na sport saba ko sa none se umuntu wari yagira ubwoba ngo nuko wenda ngo rugasha agiye kuvuga ku kibazo cya Rayon kandi ngo gafa na APR oya ngiye kuba nakunda The Ben ntago bimbuza kuba navuga analyse bakayumva kuri Melody cyangwa kuba nayikora kuri The Ben ni ibintu bagomba izo mindset baziveho bazireke ngiye mfite uburenganzira mfite umutima ndi umuntu mfite inyama n'amaraso mfite n'ibyiyumviro ngiye kuba nakunda The Ben mfite uburenganzira 100% bwo gukunda The Ben ariko ni ntanganirize kuri Melody ntago ari uko mwanga ntese dukunda bitandukanye naguha urugero abanyamakuru ba sport bafite amakipe bakunda binazwi ko bakunda amakipe aya naye ariko iyo bagiye muri radio bavuga ku mpande zose narubwo umuntu abateribiye ngo ngo kwera kava na peri ngo avuze Rayon nabi ngo cyakora kava na Rayon ngo avuze peri nabi no ni ibintu bidahari byo ngibyo n'imyidagaduro yacu ibyo bigomba gucika niba ukunda Melody atura w'ibindyarya ngo ugende hari yango ngukora ubunama ngo bwahangaha ngo kuzimya runaka bro ibyo ni ukutamenya ubwenge ariko niba ukunda umuntu niba ukunda The Ben ngwino hano uvuge nkanjye tayikune I love The Ben because this and this yakoze ibi nibi nibi yatumye industry yacu yubahwa yakoze investment ya by inspiration ku rubyiruko n'ibindi byose uwo muntu utamukunza uri guhangana n'Imana n'ikindi ntabwo abukunda igihugu cy'u Rwanda uri kumva icyo kintu The Ben umuntu agiye blessing abantu The Ben yakoze aba producers The Ben ya blessings bakoze tu bari aba producers babaye banini The Ben ya blessings keys yongiye kumugarura kuri chart kuri map The Ben yakoze so naba ngaba bamero turi kuvuga babaye inspired na The Ben ndio nge kuba nakunda The Ben bikabiki ntago byakabaye ikibazo nyumva umva opinion zanje ni wumva ndi gutana cyangwa ndi kuvuga ibintu bitari mu bwenge uzambwe yo my brother you are going far ariko kuba nkunda The Ben ntago ari impamvu yuko ni mvuga kuri Melody iri buhinduke ku mwanga oya hari cyo bita bracketing method muri philosophy ibi by'umuntu cyangwa amakosa y'umuntu uyakuramo ukashyira ku ruhande ukareba icyiza cyo
You understand? Melody nakora ibintu byiza nge nago nzaza hano uvuge ngo ni bibi kandi ari byiza. Nagiye ngo facts zigaragara. Ngindiri bwe twaogera melody yirimbyemo neza. Perfecto. Hari kwitwa Sowe ntabwo yabaye successful nkuko yabitekereje. Niyo mpamvu nyuma ya Sowe akabona biranze yazanye yitwa iyo foto. Indirimbo yabaye successful ntabwo yitu yikurikiza yari umushinga wawe bwite. Urabanza ukoreka ugacuruza cyangwa sukinjiza. Rero kuba nakiritswe nkavuga ngo indirimbo yitwa iyo foto n'agarinda indirimbo mbi. Ahubwo iki ahantu bibera ikibazo nuko yenda ya comparingwa ni nindi niho bita bikomerera ariko n'indirimbo iraho gusa ariko be compare n'indi ndirimbo ni indirimbo nziza cyane ariko nushaka kwikomparinga ni ya Chris Brown ugahita ukomparinga ni ya Diamond Platnumz yitwa Olulu Olulu Femi bivuze ngo hari buze kugaragara nk'aho ari mbi nkanafata side ariko mbaje nka single song nka melody byo arimbye muri iyo foto indirimbo nziza cyane ahubwo ikibazo kiraba igihe ushaka gufata iyo ndirimbo yitwa iyo foto ukayikomperenga n'iyundi muntu birabituma mbona izindi mpamvu zo gushaka amakosa ari mu ndirimbo yitwa iyo foto atari muri plant birangira yitwa plant itsinze nge nagiye ku muhanda nakoze survey nabajije abaturage icyo gihe indirimbo zigisohoka zikiri hot zikiri nshya ntabwo ari njye yabibavugiye abenshi mu bantu 10 I think nakoresheje 9 bavuze plenty umwe yavuze iyo foto so nagara amagambo yanjye ibyo byabaye kubera ko habayeho comparison ariko ari indirimbo zitabaye compared imwe ikomeza kuba nziza n'indi kaba nziza ariko yabayeho kugereranywa hari itsinda ariyo yitwa plenty so don't think ngo unabikoze kubera ko ndumufana wa Debene cyangwa iki no I'm a generalist mbikora nk'umuntu wabyize hari bitambo byinshi ntanga kugira ngo mbonizo save nayo makuru so don't think ngo yenge nanga uyu muntu ntago mwanga waye kuki namwanga ntago mwanga ahubwo babashe ku understandinga bino bintu niba Jackson akunda Jason akunda umuhanzi runaka namukunde ariko abe professional kuba akunda umuhanzi ntibe muhuma amaso yo kubona ibyiza undi yakoze dare kandi muri industry birimo abanyamakuru nago dukunda abahanzi ku rwego rungana nanubwo ari inshuti zacu ku buryo bungana subiseho yego so kuki byaba ikibazo ngiye nkunze the bene byaba ari ikibazo burivuga ngo nangishanga ndarikunda nangishanga ndarikunda ariko nange ndarikunda wowe naryo ukunda yanago ndikunda nayo ari kubiririmba rero ngo bikumvikane uko ubivuga ngo nange ishanga sindikunda byari kugaragara nk'ari ikibazo oya nge mamya neza wenda ko nawe ashaka kuba wenda yaragerageje afase iki nange nakore indirimbo wenda nange bazayivugaho cyangwa zilo munda nangishanga ndarikunda beautiful song jo no gufata nko guharasinga umuntu cyangwa se ku yaharasinze nde dissing ibindi bintu dissinze nde dissinze nde Davis nke just kureba akantu kari trend naka akahe akahe ino se muri bara bose sha ino se Davis yavumbishanga melody yararivumbuye The Ben yararivumbuye amashanga yarasanzwe ntabwo amashanga regabayeho nyuma ya The Ben ahubwo cyikoreka ko The Ben afite impact nini ni ishanga ryageza agaciro ngo ku isoko yahenze amashanga yahenze cyane kobera ko yakoze kwishanga gusa induru zavuze ubu bakoze ishanga ahubwo amashanga yashize mu gihe n'ese amashanga gihari bayaguze bayamaze kandi abagore baba bahanzi bayaguze harabuze ngo nabo bafite munda hanini oya n'abagore baba bahanzi baguze amashanga n'ese niba abagabo babo bayakunda gonda ni ishanga n'ese urumva nyine ubifata gute cyangwa se ibuhuriza gute kuba Davis D nawe yasohoye umujyo cyangwa se yasohoye indirimbo muri circumstance yo kuba The Ben yasohoye Melody agasohora n'abagasohora kandi uyu munsi indirimbo yo tukaba tutari kwikurikirana cyane kurusha nagende bagari ya Davis ni ya Platin yego ya Platin kuba yabikoze kuri ya first ni kwizera singa flop ya indirimbo nagari ni indirimbo nagifite views imbigendo urebe viewership yayo imaze kurenza 200,000 na ariko nabo bajya bavuga ko ari ukuntu babigenza ngo bakaboosting ibyo simbizi ariko ni indirimbo nziza yakozwe n'uwitwa Sante producer yitwa Sante video ikorwa n'uwitwa Bagenzi Bernal yego yakoze ibintu byiza cyane video nziza rwose impeccable amashusho mikirahure rwose wenda icyo ntakunze ni imiririmbire ya Platini kubera ko Davis D yaramwishe cyane Davis D yakubise Platini yaramwishe mu ndirimbo Davis n'umwana mubi yebana indirimbo yigiziye cyane kabisa with a lot of confidence delivery art inyandiko iremereye the guy yabikoze neza byahatari yaramwishe yaramubangamiye rwose nicyo bitanye no cyo featuring nyine twa turi yaramunyutse twa turi bujudging ninde wishunde umuntu witwa Platini nako ndari kwemera ko iri ndirimbo isohoka nari gusubira muri studio confidence itabaho n'umwiryo mwinshi cyane Davis D yamanukanye mu ndirimbo aravuga ati zero munda nangishanga ndarikunda
kana abati tamaga foto tama ayega olododo awe umvise melody yakubise Davis bro Davis no musaze wa yego uyu munsi mu kitwa ngo trend cyangwa se mu bintu birimo guhihwiswa bari kuvuga bati the benon ho ko nago turabona trend cyangwa se akanaraza kuza yurira havuga yuko indirimbo itarimo kurebwa ati ushobora gusanga mukanywa tubwiye yuko indirimbo bayikuye kuri YouTube nise nagari kurebwa acha mujye bereke muze mujye mwerekezo mureke mujye mwerekezo mindset z'abantu bameze nkaho batize indirimbo imaze kugeza ibihumbi 200 masaha 20 none ngo nagari kurebwa umugisha ntutubwire ko indirimbo bayisebye kuri YouTube rwose ibyo bintu ni ati mukabitubwire ngo irabigarutse mu masaha ibyo bintu ni discret ma bivuze nyine nese byagutungura ni discret ma bivuze nabonye nyitwaza mu gusaba imbabazi DC Crema, DC TV, Rwanda. I got in Shutia Anje. Reka tumureke kwanza. Nagushaka kumugarukaho. Aha. Kamwihorere da. Ubihuza gute no kuba wakoze ino video bavuga yuko atamuhaye ikarite nziza nk'iyaha asangwa hereza abandi barimo nka mukuru we Christophe kwako ugiye gufata nka video yitwa Nibido karite se niki hari karite na kara cyangwa se kara wende mwabyiciye kuri ntese niba debe nashaka kara nyine nimeze kuriye rega ni kara zitandukanye ubona afite amakara atandukanye ngiye nkunda ubururu ndagakunda umweru ngiye nkunda ikigina nkunda iki kandi ari no habira umu director nyine ufite creativity nago ibyo yahaye Christophe agomba kubiha the ben kubera ko nago ari abahanzi bamwe mwitinda kuri kala nyina ahubwo se video iri clean iri clean kirago nayirebye neza wabonye no subumvura umunyamakuru ntago nayirebye neza akwirukane hano rero ukora none se niba utarebye video neza uri kumbaza iki nyamba mba nakwigira kugira ngo ngire nk'umuntu wayirebye neza wange se gutwaza amaso wowe wakabaye kuba wararebye nanjye nkareba bro twese dufite amaso yego bayita shako kwenza narayirebye iri clean Jewe ntago nzi bijyanye na video cyane amaso yawe warebye ubona ikintu niba narabonye the ben agaragara nkamubona na Kalifani waramubonye niba nararebyemo ura mukobwa nawe nkamubona na Kalifani arimo niba nararebyemo itsinda rya batitsi brown nkamubona n'uso mu selfie da hedekeye ni he aba byakabaye kibazo rya video ya the ben bigusaba itoroshe kuyimurika ariko niba wireba nta toroshe ucanye nta tara video iri clean ni kirahure uje mwemera umusaza dukubisa umuzigo wa danje nago akishyushya kuri Ben reka kubijyanye no na production production iso yiki yindirimbo cyangwa se audio eh kizi yakoze akazi keza ugati indirimbo ko twumvije igira ijwi igira he ahubwo nimwe yampaye nkabiterwa na speaker zanyu ubwo ubwo nyine speaker z'uyumva ni ijwi igira ahubwo fixing ya speaker genda ukoresha speaker ya umwanya ngo bayikorere za mixage na mwanya se none se nta mwanya bayifatiye ari andirimbo ni saye ngo baratanga gatego ni plank abari bari gukora ni gute umara no mushinga none afite indi mishinga myinshi irenze uri agahita muri yafata uri utari tayari yaratangaje n'amatariki igihe umushinga uzasohokera urumva byaramutunguye gute indirimbo yari bitse igihe kinini gute se kinini gute kakubiyo byose ujya gutangaza kiza tumya kinga muri production tumumenya afite imyaka ingahe kano kahise najya kuza imyaka ibiri umuntu wa mbere akoranye na Kizi ninde dani nanone yego dani nanone se afite indirimbo zingahe afite nyinshi uriya ni umwapfuka zimaze igihe nta ndirimbo nimwe izindirimbo zose afite dani yazikoranye na Kizi afite zingahe hari indirimbo ya dani imaze imyaka ibiri uzi nyuma ya dani yakoranye Kizi yakoranye n'abitwa bari n'esano indirimbo zikora za fake g nyuma ya Dani yaragiye akorana na ba Bruce Melody n'izindi bivuze ngo rero indirimbo ya The Ben ntago yabereye kera kandi The Ben amenye Kizi nyuma y'aba bose izi imibare yoroshye kuhita ubitekereza think twice narakubwiye ubifata gute kuba uyu munsi bavuga yuko The Ben ari umuswa kuri Niyo Bosco kubera yuko niba yasubiyemo ibintu Niyo Bosco ubwo yaririmbye nabyo tukumva bidafitingamo wowe ubyumva gute bitewe na kritike z'abantu ati umugabo ni umuswa bwana munyamakuru mbaje cyane kuko indirimbo ebyiri nawe nyeka ko wazumvishe bra ibintu muri kuvuga ntabwo mubizi indirimbo yitwa Food to Rise yego uzumva indirimbo originali yayo yakozwe n'uwitwa Roscana
kunemeza yari ndirimbo irangiye nyine muri iminsi ano muziki ugeze ntago umuntu agikora beat gusanga ashyiremo ibishinwa gusa hoya ni indirimbo nyine ntago umuntu ashaka igishinwa no kuza avunika ni umu artiste munini uri kumva wowe ukora ibintu wowe cyaba ari gukora muri iminsi abahanzi banini basigaye barabaye nk'aba judge arumva project ama project nyinshi yabaho yayo ntago yabahiti bitewe na experience ifite merezi yo ngiyo kandi umuntu niyo boss akazi kandi kugurisha indirimbo yego ntabyuze niza dindi ziterambere ryowe indese kandi agurisha indirimbo bizwa none niyo boss ko uramwishyura akayiguhiririmbya irangiye ukayisubiramo ntagari kuyisubiramo ni indirimbo waguze icyo kushyiramo ushyiramo identity n'umwimerere wawe irangiye nta kintu gitangaje kirimo umunaririmba indirimbo akayitanga iririmbya irangiye nuko niyo boss ko yandika bivuga ngo the ben ikintu cyamugoye ni ugukora nuza ari hasoze noneho iri hasoze gute se kakubona umuntu aguhaye ikintu cyuzuye kirangiye kisigaye no kujya kukitoza ukaza nawe ukakiririmba twashimira the ben kuba yaratanze credit kuri niyo boss ko ari we wanditse iyo ndirimbo harya niwe wenyine na the ben harya nande wundi naonde ni babiri ni babiri mm. Ikibazo cyari niki nge numvisha amakuru avuga yuko wakoze iriya ni hookup iriya yatangiye yatangiye kuri andirimbo uko apu ni intro niki intro ni intro sitino se ni tino eh tino ikucya tahawe credit uzarebe kuri Instagram uzabirebe kabisa abantu yashimiye arimo Alex Muyoboke MC Tino niyo Bosco Kizi mujye mukurikirana ariko si nibyajya no muri numuza description se y'indirimbo nta part iriya ni part ni nka shout out iriya ni shout out isanzwe iri Nesu wavuga ngo the guy who introduced the song goes by the name of MC Tino. Ayo nyine bikamwongerera kahiti muri iminsi. Nese ujya wumva ari amajwi y'amakwaya. Yuma piano wenda. Uri gicanganya narigupenda sana. Hari abantu bari muri studio babwirwa basabwa kuririmba nka korali bose. Babiciriyeho bagahita bagakubita kariya kantu. Bari bwabo nibo baha credit. Bari yase. Yano byose. Ariko production wende buryo ko amungenda ubago ndumuhanga wabyo. Nkeka ko buryo ari amajwi boya crea nubundi y'abantu n'abantu. Rega kandi bigakunda. YouTube ntago ari kaya note mwana. Nawe muri kwandika note wende ngo byose by'umwarimu aretse ngo bishyizeho ya. Hariya na hantu ufasha umuntu gusobanukirwa neza ubuzima bw'igihangano kuva gitangiye kugeza kirangiye ko byagenze. Ariko in summary. Yego. Ubu nese n'umuntu wazanye amazi muri studio bamushyiremo ngo amazi twanyweye. Ngo yazanywe n'umuntu witwenda ngo Patrick ngo none ngo uragira ngo kugira ubyemere ko byari bina kaze cyane ngo buri ngo twaragize ngo turanasonza ngo umuntu akoze delivery ngo yitwa Amos ngo wakubuye muri studio mbere ko tuyikoreramo ngo yitwa Kenneth Brave what is that ariko rero sinze wenda mu bigwenda byateye imbere ah ndira se ni filime byateye imbere indirimbo ntabwo ari filime ngiye kureba nka zino video z'abantu zaza iza zino za and the Kune Gold urebe zino ndirimbo za bano batipe ba France bari abasarikuzi cyangwa se nabandi bari n'abasromai niba nka Stromae ugiye kureba nka nuza nka description y'abana ba high credit ushaka no gusanga arimo n'uwazanye n'umukubuzo nyine ko byanditse nyereka abantu batu mukubuzo wazanywe na uyu nyine harimo abantu benshi rwose umuntu adafata ari indirimbo ugomba kubona ko ni timu ngari koko ni timu ngari nyine ariko reba na project nimeze nese Stromae akora indirimbo sanga cyangwa bakomeza nk'aya koze movie nyese ari movie cyangwa kandi ari indirimbo ubyita uko ushaka nyine reba nk'ino ndirimbo nuza this is America nka credit z'abantu barimo kuntu bangana nyine barimo nese ukayikose ibintu uri kuvuga ni ibiki mu Rwanda uretse the ben ahubwo atanze credit abasitanga nibangaye uhera aho ngaho oya mu Rwanda tumenyereye okay nta kibazo ubutazashyiramo nabatetse mu Rwanda tumenyereye yuko ese ariko mu Rwanda ntago ariko abantu bose bahabwa credit mu Rwanda nyine hamwe turi mu ariko turi mu Rwanda rero ariko nkeka ko nanone hari ngo bibangamira ngo izina ry'umuntu uhi inde ati kuki gute why where we wa wu we where ngo yenge urugero se zasomba barara rwose bitanga ingero we sticking kuri bino bintu ngo byaba credit kandi twabivuyeho rwose nago usobanure ngo indirimbo ntabwo ari kaya ya note hanubwo YouTube ari ahantu umuntu anota ibintu byose byabaye wapi ngiye nuko ningiye kugweza urugero rwihorere Jackson kugira ngo wenda tu shaja sa rusugo urugero rwose tukatubireke nari ngiye gushimira kandi bantumiye
ntago na tiye no gusoza nubundi tugana ku musozo ikiganiro cyacu witwa Bruce Melody we yamaze kugera muri Kenya cyangwa se yamaze kugera mu gihugu handi bino mu Rwanda hagiye gukora ikitwa Media Tour y'indirimbo bakoranye na BN ndetse azava yerekeza mu gihugu cya Canada afite ibitaramo bitandukanye turibaza ngo ese koko The Ben we ko tutajya tumubona mu matu atandukanye nuko indirimbo ze zitwara cyane bikenewe nyine nuko zitwara indirimbo n'ese wa promoting igihangano kitwaye nyine u promoting ibintu nyine byanze kugenda n'iyo ushaka kumenya n'ese kintu bakimenya urashaka kugira ngo bigende bite ese gato menyere ko nabandi wenda bakora ama media cyangwa se ndimo yiracyane uko nubwo ngomba kwikunda ngomba kwishira muri RB ina RB yarahagiye se ho aho araje none suri mu biki ibiri ibintu byo biritwara wendi ubona ngo yagiye aha gusa yagiye he bivuga ngo melody nyine ari bonekeza ibyo niwe bivuze ibyo niwe bivuze rwose bwana munyamakuru bivuga ngo The Ben ntago ari ngombwa kugira ngo ibintu bye biritwara n'umuhanzi munini umuntu nka ba Diamond nyine ibi barabikorera Tanzania mu Rwanda bihagere umunini ko yaba n'umuto ubushatse kuvuga iki bivuga ko ntagahora gahanze ko numva uri gutegana iminsi oya we ikintu ndimo kuvuga nuko nzi neza ko umuhanzi wese nese nk'ubu deficit namubonye kuma nuza kuma media atandukanye media houses zitandukanye ari gukora media tuba nyine aganira n'abafana be cyangwa ari kuvuga ku by'igitaramo cye oya ni igitaramo cye ari kubikorera igitaramo cye cy'imyaka 10 amaze muri game nabyo birimo yego The Ben yo ntacyo afite abwira abanyarwanda we ushaka ko yakora niyo media tuwe ndabona namubonye kandi abantu bavuga kandi batavuze ubuse turi kumuvuga yavuze iki se n'umuntu munini mwana nta kintu yakoze ariko turi kumuvuga nyine ntabwo yagiye muri media ariko turi kumubaza umpamvu atagiyeyo he is a big artist he is a big brand this is how we do icyo tuvuga nyine tuvuga big brand ni icyo tudusobanuye nta kindi ubwo byo bikuyemo irihe somo sibyo yarakoze cyane yari investing akora abakunzi agira identity bimworohera kuba ya promoting ibihangano byo ku buryo bworoshye aho yaba ari hose ahantu hose yaba ari kabisa akino muri America twarazi kinaga rega ataje mu Rwanda turumva umuntu yoroshye melody nyine courage ibyo arimo akomeza akomereza aho nyine ari mu nzira nziza gukora cyane kugira ngo azabashe kugera ku rwego rwa The Ben mu gihe kiri imbere nibyo turi kumushakamo nta akomeza pushing niyo nibyo ari gukora ubwo nyine urumva ko ubwo umuntu bwa The Ben ngo niba atakora ibyo abandi bakora kandi ari umuntu uri gukora kugira ngo amere nka The Ben ubwo akora kugira ngo amere nk'umunebwe mu bwenge bwa wenda ufite sinshaka kuvuga ingano yabwo ariko urumva umuntu yakora cyane ngo abe nk'umunebwe cyangwa arakora cyane kugira ngo abe nk'umuntu umwe inspiring umuntu n'umunebwe afite plenty yari muri Sikosa yarabanje mbere ya guhana forever umuntu akora inkuru yagize ate kandi nawe afite Soweto akagira iyo foto akaba afite n'utundi ahubwo afite na nyinshi kurusha The Ben ahubwo zifite iyihe impact zazanye iki ariko zararebwe sinzi twabonye video yakoreye mu rega n'iki kigari n'iki kiganiro kirarebwa twabonye video yakoreye muri Nigeria yes yiza The Ben twumvaga ngo zirimo bati wasabije ntago turazi iyihe nyine ikore Nigeria Soweto mpaye nka ntabwo abibonye se iyo narabibonye ni byiza kuraje kuri we kabisa tubifurize ishya n'ihirwe mu byo bakora bande ba Melody na ba The Ben n'abantu muri rusa abahanzi bose mu Rwanda tubifurize ishya n'ihirwe ababaye successful bo turabashimira ku kazi keza bakoze banakomeje gukora nka ba The Ben bane bane yo Bosco tubashimire niyo Bosco sese ni ariko turabizi indirimbo nyinshi zose zo mu Rwanda zikoraho tuna ba Junior Rumaga tubashimire ku myandiko nziza baduha indirimbo cyashya kira ni igisigo nzagaruka ni igisigo kwako nubishe ko nubishemo nuza Kenison aririmba bino biraya yazanye innovation cyangwa se ni innovation bino biraya byitwa innovation ibintu bitari bisanzwe ariko biraya bintu birakora byiza cyane mu mboni yawe birakora ubona views abona harabanje benshi arusha Tayikureka ngushimire nanjye ngushimire ndetse ngubwira ngo nayo courage mu byo ukora nayo courage isaha n'isaha buri imana izadukingurira amayira ngenda yarakinguye ndayishimira kuba tunagihumeka nabyo ni igenda ibyo bimuntu cyo cyambere ariko ngenda shimira imana ko nari ndejo sekondo ubu amen amahoro masa